Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Yesu ashimwe abakurikiye Kwizera Yesu TV turabasuhuje mwese mu izina rya Yesu Imana ibahe imigisha tugiye kumva ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana uyu munsi Imana impaye turabibona mu butumwa bwiza kuko bwanditswe na Luka ibice bitanu umurongo wa kabiri gusa niho tugiye gusoma mu izina rya Yesu haravuga ngo abona amato abiri atsitse ku nkombe y'inyanja ariko abarobyi bari bayavuyemo bamesa inshundura zabo aya magambo ne tujye kuvugaho muri uyu mwanya uyu wabonye aya mato abiri atsitse ni Yesu ngo atsitse ku nkombe y'inyanja ikintu mbonye mu hano kigiye kuvugaho muri uyu mwanya ni ikintu harimo ibintu bibiri nshaka kuvugaho kandi bigiye gufasha imitima yacu kumenya uko ibintu biba bimeze nubwo twabyitwaramo mu gihe bigenze gutyo reka dusenge Imana Mwami Yesu tuguhaye umwanya imitima yacu kugira ngo utuganirize tugushimiye ko uje kandi ukaba ufite ijambo ijambo rizima ijambo ry'Imana ugiye gutubwira muri uyu mwanya ngembe igikoresho cyawe gusa ahasigaye wowe uvuge kandi buri wese ugiye kumvira ijambo n'abazabyumva nyuma rizafasha imitima yabo kandi bazaribyaza umusaruro kuko ijambo ryawe iyo rimanutse buri ufite impamvu niyo mpamvu nizeye neza ko buri wese agiye kugira icyo avanamo kandi kimufasha mu izina rya Yesu amen Yesu rongo amaze kubona amato abiri atsitse ku nkombe y'inyanja yabonye abarobyi bayavuyemo amato ubundi yari yaraye mu nyanja kuko umutwe w'amagambo nyine na muntu umutwe uvuga ngo Yesu arobesha ifi nyinshi ahangaha amato bari bayavuyemo ibintu kimwe navuye ko ari ibintu bibiri nshaka kuvugaho ikindi bari kumesa inshundura zabo bavuye mu mato kuko iyo uroba ntabwo uroba uri hanze y'ubwato ni ukuvuga ngo iyo uvuye mu bwato ni ukuvuga ngo gahunda yo kuroba iba yavuyeho cyangwa se iba yacyuye igihe cyangwa se ntabwo biba bikibaye ko ukirobye nibura muri uwo mwanya ntabwo bigishoboka ko waroba kuko bavuye mu bwato niho kuvuga ngo ubu ngubu uko bimeze nta kuroba bikiriho keretse yenda gahunda y'ejo kuko ubundi abarobyi barobaga nijoro nuko ku manywa nyine mu gitondo ubwo bikaba bitegereje ko bakomeza kuroba kuko barobaga nijoro gusa ubwo rero kuba bari bavuye mu mato ni ukuvuga ko bari bavuye mu mato nyine bategereje kuzaroba cyangwa se kuza kuroba nijoro kuko icyo gihe bava mu mato bari bavuyemo nyine iby'iryo joro birangiye nta gahunda yindi igikomeje yo kuroba ikindi bo bari bari kumesa ngo inshundura bamesa inshundura zabo ubundi kumesa inshundura bikorwa nyine umuntu amaze kuroba amafi ye mbese umurimo wo kuroba urangiye ufite amafi yawe aho ngaho mbese uvuga uti ngiye gucuruza amafi narobye cyangwa se ngiye kunjyanye mu rugo abana barye madamu arye mbese tubonye ibyo kurya ubu ni uko byagomba kuba bimeze ariko iki gihe bamesa izi nshundura bamaze kuva mu bwato nyine birumvikana ntabwo hari inkuru nziza aho hantu kuko bari babuze amafi ijoro ryose
babuze amafi ijoro ryose rero nuvuga ngo bagomba kuva mu mato kandi none inshundura nubwo batari babashije kubona amafi bagomba nyine kumesa inshundura kuko kumesa inshundura wabona amafi utayabona ugomba kumesa inshundura ni umurimo ukorwa umuntu ashoje igikorwa cyo kuroba mumanerezuma ibyago ni uko iki gihe bamesaga inshundura zabo ntacyo banabonye iri jambo Imana irimpa mu kanya ni ijambo ryatumye ntekereza icya mbere ni uko kuva mu bwato ntibavuye mu bwato bishimye bavuye mu bwato bavuga bati amafi turayabuze ubu ni ukuva mu bwato nyine nta kundi bageze mu bayibu maze kuva mu bwato bavuga tumva ubwato bwo twabuvuyemo birabona ko twabuvuyemo ariko nanone izi nshundura nubwo nta mafi twabonye tugomba kuzimesa kuzimesa ni naturutsiye no kugira ngo zitasaza vuba zitangirika bagomba kuzitunganya nyine bakazimesa bakazitunganya ibijyanye no kumesa inshundura ubwo abarobyi barabizi kundusha ariko ni umurimo ukorwa kugira ngo inshundura nyine zitagira ikibazo kuko nubwo batabonye amafi ariko zizongera zikoreshwe baroba ubwo Yesu rero yahageze mu gihe abangaba abarobyi Yesu yahageze mu gihe bari bamaze kuva mu bwato kandi bari mu kumesa inshundura zabo bashigaje gutaha bakajya mu rugo bakajya kubwira abadamu babo n'abandi bari mu rugo bati turatashye ariko duciye ubusa ntacyo twafashe nuko ubwo Yesu ahageze nyine asanga ikibazo kimeze gutyo bari kumesa inshundura uyu mwanya iri jambo ndi kubabwira ni ijambo ryerekana ko n'igihe tumesa inshundura ntabwo dukwiye gutakaza ibyiringiro byacu kuko Yesu ashobora kudutungura turimo kumesa inshundura zacu Yesu ashobora kuhagera Yesu yamaze kuhagera bari kumesa inshundura yababwiye ikintu yababwiye ati bamaze kumesa inshundura nyine zabo ngo yishyira mu bwato bumwe bwari ubwa Simoni amusaba kubutsuraho hato ngo buve ku nkombe aricara yigisha abantu ari mu bwato nayo nyuvura Yesu ukuntu abigenza abantu babuze amafi bayabuze barabwira ijoro ryose bayabuze ariko icyo Yesu akoze ubu ni ukubabwira ati ubu bwato ndabukeneye ndashaka kwigisha abantu nuko ngo yicara mu bwato nyine yigisha abantu harimo n'abo ngabo bamesaga inshundura zabo hari igihe ijambo ry'Imana rishobora kuvugwa ryumva n'abantu muri abo bantu baryumva harimo n'abari kumesa inshundura zabo ijambo ry'Imana rishobora kuvugwa ntacyo wacyuye uwo munsi ijambo ry'Imana rishobora kuvugwa nta kintu nta nkuru nziza ufite mu buzima bwawe ijambo ry'Imana rishobora kuvugwa ibibazo byawe biri uko byakabaye ijambo ry'Imana rishobora kuvugwa wumiwe mu buzima bwawe ibintu bitameze neza ariko rero igishimishije nanone muri iri jambo Yesu ubwo yarangije kuvuga abwira Simoni ati igira imuhengeri mujugunye inshundura murobe urumva Yesu atiteye ko abarobyi babuze amafi atiteye ko bakoze ijoro ryose nta mafi babonye abategetse cyangwa se ababwiye yuko bajugunya inshundura imuhengeri bakaroba Yesu iyo Yesu abona ikibazo umuntu arimo kuri we ntabwo kiba ari ikibazo kuko aba afite igisubizo we yavuze ati murobe ariko nshaka kuvuga ahantu ndashaka kuvuga ku kintu muri amagambo mvuze hari izina ryitwa Simoni ryumvikanyemo aya mato rero ahangaha mu by'ukuri Yesu ntabwo yananiwe gufata ubwato bw'undi muntu uwo ari we wese ariko yavuze ko ashaka ubwato bwa Simoni reka nsome uko byanditse mwumve ngo abona amato abiri atsitse ku nkombe y'inyanja
ngariko abarobyi bari bayavuyemo bameze inshundura zabo ngo yicira mu bwato bumwe bwari ubwa Simoni. Urumva yinjiye mu bwato bwa Simoni ntabwo yinjiye mu bwato bwa Simoni par accident, mbese ari ibintu bimutunguye. Ahubwo Yesu yagushaka akwisitazaho, akwiyenzaho, aragushotora mbese akora akantu katuma mbese haboneka intandaro yo gukomezanya mu buzima bukurikiraho. Yesu ajya mu bwato bwa Simoni ngo amusaba kubutsuraho, urumva deja arandamuvugishije ngo amusaba kubutsuraho hato ngo buve ku nkombe, aricara yigisha abantu ari mu bwato bwande bwa Simoni. Urumva ubwato bwa Simoni buri kwifashishwa na Yesu kugira ngo Yesu yigishe abantu. Nagerageje kuvuga bwa Simoni ati igira imuhengeri mujugunye inshundura murobe, niko Yesu avuze. Aya magambo rero ni amagambo adusaba kwizera gukomeye. Ni gute umuntu yakubwira ngo genda urobe? Kandi kuko aba Simoni bari abantu b'abarobyi cyane bateye ubwoba, bari professionnel cyane mu kuroba. Urumva bari kwijoro ryose babuze amafi, ariko Yesu avuze ngo mujugunye inshundura zanyu hanyuma murobe. Yesu ntagutegeka gukora ikintu ubona kitanashoboka uzajye wemera, kuko burya Yesu aba yamaze kubona nyine ko kivuyemo ikintu kizima. Kuri Yesu ntabwo idashoboka. Kuri Yesu ushobora kuroba kandi wari wabuze amafi. Kuri Yesu ushobora gukora icyo icyakunaniye mu gihe kigutegetse kandi bigakunda. Kuri Yesu mujye mwumvira Yesu, nubwo utabyumva, nubwo wagira kwibaza byinshi uti se ko ari kunsaba ibintu bidashoboka, ko ari kumbwira ngo ndobe kandi nta bidashoboka ko twabona ikintu, kuko ari dusaba ngo turube kandi amafi yabuze, uyu muntu avuye hehe, utazi ibibazo turimo, utazi ukuntu twarayo ijoro ryose turoba tukabura amafi, uyu muntu avuye hehe, tubwira ngo turobe kandi twakoze uko dushoboye byatunaniye kandi ntabwo tuzi kuroba. Yesu ntabwo utegeka gukora ikintu nubwo waba utacyumva neza, ukabuze ko ari Yesu ukivuze, udashidikanya ko ari Yesu ukivuze, ujye wumvira icyo akubwiye kandi ugikore, kandi uzabona igitangaza. Mwami Yesu, tugushimiye ijambo ryawe. Wategetse abarobyi ko bajugunya inshundura bakaroba, kandi mu gihe bari bakoze ijoro ryose batabonye ifi n'imwe. Mu buryo bwa kimuntu ntibyumvikanaga ukuntu bashobora kujugunya inshundura kandi hari no ku manywa, ubundi barobaga nijoro naho amafi yabonekaga, ariko wowe uri gutegeka ngo bajugunye inshundura umuhengeri kandi ari na ku manywa kandi n'amafi yanabuze. Ibi birekana Mwami Yesu ko uri Imana koko. Kuri wowe nta gikomeye kiriho. Ndasaba kugira ngo bene Data bari kumva ijambo ryawe, igihe uzajya ubategeka gukora ibintu nubwo batabyumva, nubwo babona ko bidashoboka mu buryo busanzwe, ubahe imbaraga zo kugira kwizera gukomeye, bajye bakumvira bakora ibyo basabye, kandi bizavamo igisubizo n'igitangaza byabaye mu izina rya Yesu. Amen. Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu. Amen. Yesu niwe nshuti yawe.